Inshingano zose rero ngiye kuzigusigira, ndabona n'igihe cyagiye. Ibyo nari ndimo nkora kuri mashini cyangwa se ripoti z'ahangaha mu Rwanda zo ndabona nzishoje. Ngiye kugusigira inshingano zose z'urugo, ndabona n'igihe cyagiye. Ibyo nari ndimo nkora kuri mashini cyangwa se ripoti z'ahangaha mu Rwanda zo ndabona nzishoje. Uzamenyera abana. Ziri mu nshingano zanjye. Aha, uzamenyera abana, uzabiteho muri buryo bwose. Rero amakuru yose, ikizakikugora urumva kikugoye, uzajya umenyesha. Nzaza mbwira inshuti yanjye Kamari, azagira icyo uko abigenza, sibyo? Nta kibazo. Okay, ngaho ntegura ngende, nzanira ibikapu, ndabona igihe cy'indege cyegereje, sibyo? Hazi ugiye kugenda nawe? Ngiye kugenda. Ese ntiwabibwiye? Ihute. Nzanira na ka kandi njya ntwaramo ibyangombwa, nihute. Mfite umutipe ari kubikora neza. Urimo urabimbwira dukorewe iki se? Mva kuru nawe ra, ndagira ngo ubimenye gusa ubwo. Okay. Ngo mbikubwiye ko ngira ngo ungire inama. Ok, namwe akaba ari kubyo wakwereka icyo mfite nihagazeho muri iyi minsi kirabikora. Umva, mama agiye kubona umukazana. Ariko bro, nawe niyo yayo usigaye udusebya. Ndebera umusengero usigaye wambara, usigaye udusebya. Ase ngaho uturudaye. Ndebera ni ukuri. Uramenya ati ngo ni déchiré nambaye. Adashire se, adashire mu masenge, ariko reba mu mutoboro. Iyo ni vision shaka bigenze uteye ko ari déchiré. Aca abantu ubu si ubu design imeze gutya. Mama araje, mama. Karibu mama. Isaha, turashima Imana. Mama mwaje kwiranga muri kuvuga udushya. Turimo tuganirira ibintu byo Ese ubundi bagore koko nta nubwo ari kumpamagara? Kandi nkeneye ikofi rwose, ikofi nayikurahe koko? Mama, nyine twari turi kuganira kugira ngo tujye gukora akazi. Tumaze kuganira. Mwakabanje mugakora akazi, mukaza mukaganira nyuma. Wapirega, ni nabwo twari tukimara kunywa icyayi, twahise ducoka. Ubu ngubu nibwo twari tugiye kubikora. Mama, nabibwiye kuva kare arabyanga. Mva ngo urambeshyera, ntabwo nakubwiye ukambwira ngo nzu untere story. Mwese nimutuze, akazi niba muri mugakore kandi kararangiye. Oya mama, tugabanye uyu munsi, ahubwo wowe twigabanyiriza, umbwire ngo nzajya nkora iki. Nimba ari ukoza ibyombo no gukoropa, mbimenye ko ari ibyanjye, areke kubimarira njyenyine. Ariko mama, simbyanze, ngomba kubikora mfite umutima nk'umubyeyi watubyaye, akatugira inama nziza ngiyo bwawe wirata. Namaze bro, namaze, kuko nanjye urambabaza. Mwese nimutuze, mundi gukorera panye yitona abana n'abana. Ariko mama, uranyibukije. Ese mama, amakuru ya papa? Wa mungu, ari papa ameze ate? Wanyine ati nagomba kumuvugisha. Reka reka. Dore kuvuga namubwira ko ameze neza, ubona we nta kibazo afite. Eee, azaza ryari? Ahubwo turateganya kujya kumusura muri Amerika aho yagiye. Nibyo, Tuzajya mama, ryari? nibyo. Ntabwo mukumbuye? Ndamukumbuye cyane mama, ndamaze ko ni mama, ni papa wanjye. Aha. Oya, mwese mutu Bibu. tuzajyana tujye kumusura, sibyo? Tuze. Saba rero, reka ngewe nigire kwiyogereza ibyombo ababaje ibyawe. Nawe Mama, ntabwo ngiye ugenda gukoropa mu mama. Reka muhamagare. Ndanamukumbuye rwose. Wengine mwana. Chachi mama ndakurahiye. Hello. Ah, shu, bimeze bite wa? Mva, ndagukumbuye, ntabwo ushobora kubyumva. Oh, nanjye ndagukumbuye. Nari ndimo nibaza mutekerezaho mvuga ngo ko mubuze. Ese tubarane gute? Boss se arahari? Yagiye muri Amerika? Yeee, reka nze duserebure noneho tunaryoshye umva. Wakwereka noneho. Oh! Umva bure turaje urebe none. Ndaje, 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 kanambare, kanambare. Iminota ingahe, chéri? Iminota 10 uko ndafata akamoto. Sawa, ndagutegereje. Chérie. Umeze ute? Meze neza ha? Ngukumbuye. Mva, nanjye ni uko. Ese chéri, amakuru? Cyane meza mwana. Umugabo ageze ku cyo aragira. Yaragiye ejo bundi. Ese bikubwiye harya? Ndabizi nyine, wanabimbwiye ko yagiye muri Amerika. Amaze iminsi agiye. Ariko warunkumbuye nawe. Mva, nari nkukumbuye cyatazi. Ndikumva rwose, ndikumva ameze nabi byatari. Gute? Ubwo se wowe ntubizi? Chéri, maze yarashize iminsi. Ko noneho wabaye mushya. Komeza umbera mushyashya. Ariko nari mpamvu nta n'ibirenze. Icyo wagize se va mwana? Bigenda gute se? Meze nabi rwose. Gusa ariko nyine no ku mafaranga. Amafaranga se kandi? Nyine ku mafaranga pe, ubu ntaracukuye koko. Amafaranga se nicyo kibazo? Igitsina gore mubyita gusiribura. None se umugabo we aba yabaye gute? Aba yatindahaye cyangwa umunsi wose. Oya chéri, icyo ntabwo kibazo, amafaranga arahari Gusa rwose. ariko mumaze kumera nabi, ni ukuri meze nabi. Chéri, nkwereke. Chéri. Karibu chéri. Yego rata. Nari ngukumbuye. Ntabwo bizi, mva numva urankumbuye byataje. Cya gihe mu kanya wampamagaye kuri telefone nimbanguke. Numva urambwira ngo banguka chéri, bose yagiye. Ntabwo ari maze igihe nakubona. Bafite n'ubworeke bwaba ari abana bawe, ukuntu bamaze gukora neza neza. Noneho baza binjira batanakomanze. Ese ubundi yakomanga gute umukobwa ufite urubuno rugera hariya rungana kuriya, umuhungu nabonye ungana gutya w'igisore, kugira niba ntagira ntibazamerera nabi ntibamfashe? Ese baza mu cyumba cy'iwabo abantu bakabura gukomanga? Aha ntacyo, reka tugire, ariko umukozi wawe nabonye yitonda. Nuko tugere vuba vuba. Ariko nawe ntukumana keya byose ngo nawe mfungure igifungo cya hano bimeze bisa. Siko mama byose wabyikoreye. Yego rata, ntabwo isi kandi ari nziherutse. Ni kugira vuba vuba ngo Hano manza ni nabirangije. Hey!